rero twabonye ko bariya bagabo babiri twizeho, Nowa na Enoki, mwese mu gihe cye ingeso z'abantu zari zimaze kononekara. Uvuga ngo mwese mu gihe cye abantu ntabwo bubahaga Imana. Donc ils se sont démarqués. Uvuga ngo Imana yarabonye muri generation yabo ibona ko bayishimishije. Babonye ko isi ntabwo ifite icyo bita des repères moraux. Uvuga ngo icyerekezo, ibyo tureberaho kugira ngo bitwerekeze. Repère ni ikintu kikuyobora. Isi rero ntabwo ifite ikintu kiyobora mu buryo bw'umwuka, ndavuga kuyiyobora, kuyereka inzira mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umwifatire. Babyita des repères moraux. Moral. Un repère moral ni aho ureberaho ibituma umenya ko uri orienta neza. Donc les repères nous aident dans l'orientation. Nuvuga ngo umuntu wese afite ibintu bimuyobora mu buzima bwe, bimwereka icyerekezo, bimwereka nimba rero arakora neza cyangwa nimba arakora nabi. Iyi si rero ntabwo ifite les repères moraux. Niyo mpamvu Imana ivuga ko isi ntizi gutandukanya kuryo kumoso. Ni nk'aba baturage b'Ininewe mbere yuko Yona abatumwaho, ngo ntago bari bazi gutandukanya kuryo kumoso. Niyo si turimo. Ariko Imana ikaduhamagarira kugenda nka Nowa, kugenda nka Enoki. Twabonye ko bitoroshye. Amen. Isi iyo umuntu agendana n'undi bafatanya urugendo, bari mu nzira imwe, uko bigenda bishobora kudufasha no kumenya abagendana n'Imana uko bibagendekera. Icya mbere, nimba ugendana n'umuntu mufatanye urugendo kuko muziranye, nta gupfa kugendana n'umuntu utazi. Nimba ari umujura, nimba ari umwicanyi, ufatanye urugendo n'umuntu mwarabipanganye, uramuzi, arakuzi. Nta gupfa guhaguruka ngo urajyanye n'umuntu. No mu isi y'umwuka niko bimeze. Kugendana n'Imana nuko ukwiye kuyimenya. Iyo kubikuzi ibyo irakuzi, nawe ukwiye kuyimenya. Ntabwo mupfa kugendana utayizi n'ibishoboka. Niko batubwira muri Amosi ibice 3:3. Mbese abantu babiri bajyana batasezeranye? Amen. Ngwese abantu babiri bafatanye urugendo bate batasezeranye, bajyana gute? Deux hommes marchent-ils ensemble sans en être convenus? Bibiliya irabaza. Abantu babiri bafatanye urugendo batigeze babyumvikana? Bishoboka. N'Imana rero ntabwo mwagendana mutabyumvikanyeho. Kwiye kuyimenya. Ukwiye kuyimenya. Reka nsubiremo ikintu cy'ingenzi twabonye kare. Enoki agereranywa n'iki? N'izamuka ry'itoro. Ibyamubanjirije bikwiye kuranga abiteguye kuzamuka. Nowa agereranywa n'iki? Buriya bwato bwe bugereranywa n'iki? Bugereranywa n'agakiza abakarimo bakwiye kuzavanwa mu isi mbere y'umwuzure. Ntabwo ari umwuzure uzongera, mbere ya jijuma. Nimba buriya bwato Mose yabwinjiye, Nowa yabwinjiyemo n'umuryango we n'ibiki n'amatungo n'ibiki byose, hanyuma umwuzure ukabona
kurekurwa. Amen. Umwuzure ni sembole ya jijima y'Imana. Ni ukuvuga ngo umwuzure ni urubanza Imana yakiriye abo bantu b'icyo gihe b'abanyabyaha. Ni ukuvuga rero buriya nk'ubwo ya Nowa, buriya bwato bugereranya n'agakiza cyangwa agakiza ko mu gihe cy'ubuntu. Donc l'arche là c'est le symbole de l'alliance, de la grâce. Ni ukuvuga ngo abantu bari mu buntu bw'Imana bahawe agakiza n'ubuntu bwa Yesu Kristo, igihe Imana izahana isi kubw'ibyaha byayo, izabanza ibakure mu isi. Nicyo bivuga. Amen. Ibi rero biraduhumuriza. Amen. Umwuzure Imana yawukije Nowa n'umuryango we, tutavuze amatungo. Natwe ntabwo Imana izahana ibyaha by'isi, abera bari mu isi izabanza ibatware. Niko ibyanditswe byera bivuga. Amen. Rero kugendana n'Imana batubwiye ngo ni nk'uko mu isi ntawe ufata urugendo agendane n'umuntu batasezeranye. Bakwiye kuba baziranye, bakwiye kuba bumvikanye n'ibyo bagiye gukora, bakwiye kuba banavuganye n'aho bagana byose. Asigaye mu rugendo rero, mu gihe bataragerayo, igikora niki? Ni ubusabane. Amen. Bakomeza gusabana, baganira, basabana, bavugana iby'iyo gahunda yabo. Uko niko bimeze rero iyo abantu bagendana n'Imana. Imana ishimwe. Menya iki? Ntabwo twahamagaye gusa kwizera Imana. Umviriza? Ntabwo twahamagaye gusa kwizera Imana, twanahamagawe cyane cyane kugendana nayo. Iyo byandike. Ati mukunda dusomere muri Mika 6:8. Ntabwo twahamagawe gusa kuyizera, twahamagawe kugendana nayo. Yewe mwana w'umuntu we, yakweretse icyiza icyo ari cyo. Icyo Uwiteka gushakaho ni iki? Ni ugukora ibyo gukiranuka no gukunda kubabarira no kugendana n'Imana yawe wicisha bugufi. Amen. Bari iki gushakaho? Hamwe no kuyizera, hamwe no kugenda ukura ibigaho mu bishimo, ukagenda utunganya ubuzima bwawe. Ariko ngo icyo guhamagariye ngo ni ukugendana n'Imana yawe uciye bugufi. Ngo nicyo Imana ishaka ku mwana w'umuntu. Rero ntuzigere ubaza umuntu gusa ngo ese warizeye Yesu. Numara kumubaza gutyo akavuga ati naramwizeye, uzakomeze umubwire ngo ntago birarangira. Umaze kumwizera irashaka ko mugendana. None bariya abantu bakorana n'isi y'umwijima, bariya abantu bakorana n'isi y'umwijima, nkunda gutanga urugero rwo muri Tanzania. Rwo muri Tanzania harimo amasi menshi. Hari isi y'abarokore, hari isi y'abantu basanzwe batabarokore, hari n'isi y'abantu bihaye isi y'umwijima mu buryo banabiragwa n'abakurambere babo n'ababyeyi babo. Kuragwa imbaraga z'umwijima. Mu buryo hari ibice bya Tanzania utapfa kubamo gutyo gusa, ukwiye kuba ufite protection. Urumva rero ko umwana w'Imana ni ukugendana n'Imana. Mu buryo rero iyo bagiye gushaka kugira nabi umuntu, tuvuge abantu b'abagome,
tuvuge kubera impamvu z'ubugome bwabo, hanyuma agiye gushaka abo bantu bafite izo mbaraga za Satani, noneho bakamusaba ibyo bamusaba, akababwira n'uwo ashaka ko bagirira nabi. Iyo binjiye mu isi y'umwuka kujya gushaka uwo muntu, iyo ari umuntu koko Kristo muzima ari muri we, nawe akaba ari muri Kristo, apana ubu Kristo bwa none barupigapiga, bariya baragaruka bakabwira uriya yaje kumushikisha cyangwa kumurogesha, baramubwira ngo wana muri Tanzania bavuga Kiswahili, sasa yule mtu hatuwezi, ule muntu ntago twamushobora, nakurudisha pesa zako, usubije amafaranga yawe, hata utupe nini hatuwezi, nubwo waduha iki ntacyo twakora. Wa muntu akamubaza se, muganga kubita mwebwe muvuga kwa muganga sibyo? Muri Tanzania nuvuga kwa muganga, wowe ntago wumva ngo wagiye kwa nyine nkwaye, wagiye mu wapfumu. Waganga ni wafumu, ntabwo ari kwa dogiteri. Hari muzari mubimenya, hariya ivuze kwa muganga ntabwo ari kwa muganga kwa nyiri nkwaya, ntabwo ari hariya, ni wafumu, wanaitwa waganga. Sasa kubera iki si utamushobora? Yule mtu umetuletea ni mcha Mungu. Mcha Mungu kuvuga ngo ni umuntu yubaha Imana. Yule mtu umetuletea hatuwezi kupima kwa sababu anatembea na Mungu, agenda na Imana. Rero nimba tudashaka kugendana n'Imana, ni twe turigira nabi. We are exposed. Turi expose ku mbaraga z'umwijima. Areo umukobwa ariko yari yabaye umudamu kwe, yashatse ari muto. Mbere yari umuyisilamu kazi, ubashize imyaka myinshi cyane, yari Bujumbura hari. Noneho arakizwa, amaze gukizwa yakira Yesu Kristo, arinjira mu itorero. Amen. Hanyuma akaba yarafite n'imiryango muri Tanzania, noneho akajyayo, hanyuma bamutumira ibintu yo kumugirira nabi. Noneho bari abantu bitabo ngo waganga, mwabyose kubyumva? Noneho bazana bassin y'amazi, niyo baguhamagara, niyo ndorerwamo yabo cyangwa niyo televiziyo yabo simbizi cyangwa ikizimbizi. Noneho baramuhamagara ati uyu dada huyo waundi yagiye kumubwira nabi ngo n'uyu. Wabimvise? Barahamagara ibyo bakora, mbere beretse uriya muntu ko bafite ubushobozi, ko bamweretse wa muntu. Hanyuma barahamagara ngo bakore ibintu byabo biranga. Hanyuma baramubwira iri banga mu byumve. Wakati tunaita mtu, iyo duhamagaye umuntu, mbele ya kufanya jambo lolote, mbele yo dukora, lazima tuitafute nyota yake. Tukwiye kubanza gushaka inyenyeri ye. Hiyo ni mvugo tutashaka. Sasa huyu dada nyota yake hatuipati, inyenyeri ntago ibona, irabananira. Mwebwe abana b'Imana ntacyo babwira. Soma Abakolosayi gata. Erega musoma Bibiliya mugasoma nk'imvaho n'ibiki byose. Soma Bibiliya bice 3:1 gweze ko 3 mumve. Bariya barevera ibintu abanyera byo batazi.
nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru, aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Mujye muhoza umutima ku biri hejuru, atari kuri biri mu isi, kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahishwanywe na Kristo mu Mana. Ni ukuvuga ngo bahamagaye uwishwe muri Kristo, baramubura. Mwabibise, baramubura. Nicyo bita nyota yake hatuione. Baramubura. Baramubura. Ariko urisomera gusa umva ko hari amagambo gusa. Baramubura. Amen. Haleluya. Hanyuma umviriza, nyuma y'igihe runaka ari mu gakiza, sinzi ukuntu byagenze. Mwabibise, baramushoboye, yarapfuye. Ni ukuvuga ngo ashobora kuba uwo bagendanaga cyangwa yari yigishijwe, hanyuma akaba ari ibintu atigeze agenderamo. Ko twababwiye ngo ntabwo twahawe kwizera Imana gusa, twahamagariwe kugendana nayo. Kwizera ni kimwe, ariko kugendana nayo ni ikindi. Yaje gupfa kandi akiri muto. Kuvuga finalement bakomeje kugerageza, hanyuma mu nyuma yenyota yake wa mugani wabo bageraho bayibona. Kristo akaba atakimuhishe, atari we yanze kumuhisha, niwe yivanyemo. Agakiza abantu benshi ntabwo baragatahura. Noneho kugendana n'Imana no kuvuga iki? Wandike point ya mbere. Marcher avec Dieu, c'est marcher en nouveauté de vie. Kugendana n'Imana ni ukugendera mu bugingo bushya. Abaroma 6:3-4. Ntimuzi yuko twese ababatirijwe muri Yesu Kristo twabatirijwe no mu rupfu rwe? Nuko rero kubw'umubatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe, kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese, abe nako natwe tugendera mu bugingo bushya. Amen. Kugendana n'Imana ni ukugendera mu bugingo bushya. Ibya kera ukwiye kubyiyambura, kubera ko uwo mugendana ni uwera. Ntabwo rero mwagendana utejejwe utari uwera. Wayibise? Ni ukuvuga ngo kugendana n'Imana ni ukugendera, uba wiyemeje kugendera mu bugingo bushya. Bivuga ngo ubuzima bwa kera ukwiye kubwiyambura, ugatangira kwambara Kristo. Amen. Icya kabiri, marcher avec Dieu, c'est marcher par la foi. Kugendana n'Imana ni ugendera mu kwizera. Abakorinto 2:5-7. Abakorinto 2:5-7. Marcher avec Dieu, c'est marcher par la foi. Kuko tuba tugenda tuyoborwa no kwizera, tutayoborwa n'ibyo tureba. Amen. Kubera iki kugendana n'Imana ari kugendera mu kwizera? Ni ukubera ko ari uwo tugendana nawe, ntabwo tumubonesha amaso, cyakora turi kumwe nawe, bafatanije urugendo. Nawo tugana ntitubabonesha amaso, n'abaturwanya muri urwo rugendo ntitubabonesha amaso. Niyo mpamvu rero kugendana n'Imana ni urugendo rwo kwizera. Imana ishimwe. Icya gatatu, marcher avec Dieu, c'est marcher selon l'esprit. Kugendana n'Imana ni ukugenda tuyoborwa n'umwuka, tutayoborwa na kamere. Abagalatiya 5:25. Abagalatiya 5:25. Galate 5:25. Niba tubeshwaho n'umwuka, tujye tuyoborwa n'umwuka. Amen. Amen. Abagendana n'Imana bayoborwa n'umwuka.
ntago bayoborwa na kamere, bayoborwa n'umwuka, ntago bayoborwa na kamere. Kubera ko kamere ngo ikunda iby'Imana yanga. Kamere ikunda iby'Imana yanga. Nta muntu rero akiri uwa kamere, ayoborwa na kamere, abasha kugendana n'Imana. Kandi imirimo ya kamere ngo irazwi. Amen. Abagalatiya 5:22 baratuga imirimo ya kamere. Amen. Ngo imirimo ya kamere iramenyekana. Were kuri 19 ahubwo. Dore imirimo ya kamere iragaragara, ni iyi: gusambana no gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke, no gusenga ibishushanyo, no kuroga, no kwangana, no gutongana, n'ishyari n'umujinya n'amahane, no kwitandukanya, no kwirema ibice, no kugomanwa, no gusinda n'ibiganiro bibi n'ibindi bisa bityo. Ndababwira hakiri kare, nk'uko nababwiye kera, yuko abakora ibisa bityo batazaraga ubwami bw'Imana. Amen. Amen. Murumva amagambo ari Abagalatiya 5:19-21. Nta bintu se wibonamo muri ibi? Ntabyo wibonamo? Ngo gutongana, wenda bya byaha bikomeye twumvise byo kuroga, by'ubusambanyi biki, dufate biriya bindi tujya dusuzugura. Bavuze intonganya, kwirema ibice, uburakari n'ibiki byose. Ibyo byose no mu Bikorinto baravuga imirimo ya kamere. Ngo ndababuriye ko nababuriye kera ko abakora ibisa bityo batazaragwa, kuko ntibishoboka ko wagendanye n'Imana uri muri ibyo. Kuko Imana ni umwuka, tugendana nayo mu mwuka, ntabwo ari muri kamere. Imana ishimwe. Na niyo mpamvu tugendera mu kwi. Rero kugendana n'Imana we kangahe? Iyi nshaka kuvuga ni kangahe? Ya kane. Marcher avec Dieu, c'est marcher de progrès en progrès. Kugendana n'Imana ni ukugenda uva mu cyiciro kimwe ujya mu kindi. Kubera iki? Kuko ntabwo uhita ako kanya ubitahura byose mu byo kugendana nayo. Parce que Dieu, c'est un être à découvrir. Imana ugenda uyishyurirwa buhoro buhoro. Ntabwo wahita umenya Imana tout d'un coup. Ntibishoboka. Donc marcher avec Dieu, c'est marcher de progrès en progrès. Akorinto wa 2:17-18. Nuko rero umwami niwe mwuka, kandi aho umwuka w'umwami ari niho haba umudendezo. Ariko twebwe twese ubwo tureba ubwiza bw'umwami, tubureba nko mu ndorerwamo, mu maso hacu adatwikiriye, duhindurirwa gusa nawe, tugahabwa ubwiza buruta ubundi kuba bwiza nk'ubw'umwami w'umwuka. Amen. Amen. Tubiramo twumve. Nuko rero umwami niwe mwuka, kandi aho umwuka w'umwami ari niho haba umudendezo. Ariko twebwe twese ubwo tureba ubwiza bw'umwami, tubureba nko mu ndorerwamo, mu maso hacu adatwikiriye, duhindurirwa gusa nawe, tugahabwa ubwiza buruta ubundi kuba bwiza nk'ubw'umwami w'umwuka. Amen. Mu Gifaransa ngo de gloire en gloire. Ni ukuvuga kugendana n'Imana ni ukugenda tuva mu cyiciro kimwe tujya mu kindi. Ugendana n'Imana rero akwiye kuba ari muri process ya progrès. Haleluya. Abasalonike ba mbere 4:1.
nuko bene data ibisigaye turabinginga tubahugurira mu mwami Yesu kugira ngo nk'uko mwabwiwe natwe uko mukwiriye kugenda no kunezeza Imana mube ariko mugenda ndetse murusheho. Amen. Au reste, frères, puisque vous avez appris de nous comment vous devez vous conduire et plaire à Dieu, et que c'est là ce que vous faites, nous vous prions et nous vous conjurons au nom du Seigneur Jésus de marcher à cet égard de progrès en progrès. De progrès en progrès. Ni ukuvuga ngo kugendana n'Imana ni ukugenda uva mu rwego rumwe ujya mu rundi, ntabwo bihagarara, ni urugendo, amen, rwo kuzamuka si rwo kumanuka, amen. C'est un voyage qui va crescendo, ni ukuzamuka na kumanuka. Ni ukuvuga ngo rero umukristo muzima nimba yarizeye kandi akamara kugendana n'Imana, akwiye kuba muri we yiteguye kutemera stagnation cyangwa kuguma hamwe. Akwiye gusaba Imana ngo kugendana n'Imana kwe bigaragaremo progrès, bigaragaramo gutera imbere mu by'ubwami, mu by'umwuka. Nibyo Pawulo yabwiye Timoteyo arudusozera. Timoteyo wa mbere 4:15-16. Ibyo ujye ubizirikana kandi abe ari byo uhugukiramo kugira ngo kujya mbere kwawe kugaragarire bose. Wirinde ku bwawe no ku nyigisho wigisha, uzikomeze kuko nugira utyo uzikizanya n'abakumva. Amen. Bamuhanuye iki Timoteyo? Pawulo bamuhanuye iki? Envereza, afin que tes progrès soient évidents pour tous. Ngo ubuzima bwawe bukwiye kugaragaza ko uri uratera imbere mu byo gukiranukira Imana, mu byo kubaha Imana, n'abandi bakwiye kubibona. Ntabwo ari ibintu bikwiye guhishwa. Kugendana n'Imana, amen, muri ubu buryo turiga bigaragarira bose. Wavuze iki? Enoke agendana n'Imana, Imana iramutwara ntiyabakiboneka. Nitugendana n'Imana by'ukuri, amen, abantu bazabimenya ko tugendana n'Imana, kuko bazabibona ku munsi ari impinduka ziba muri twe, kubera ko ariho kugenda tuva mu bwiza tujya mu bundi, tuva mu bumenyi tujya mu bundi, tuva mu mbaraga tujya mu zindi mbaraga. Amen. Ni ukuvuga ngo Imana iratumarka mu buryo abantu babona marke y'Imana ku buzima bwacu. Haleluya. Rero iyo point ya kane muyimenye neza. Marcher avec Dieu, c'est faire quoi? C'est aller de progrès en progrès. Il y a l'idée du progrès. Uko wari uri umwaka ushize si uko iyo kuba ukiri uno munsi. Kubagendana n'Imana ntabwo bihagaze, ntabwo ari urugendo ruhagarara. Baragenda ku munsi bazamuka. Ntabwo ari kugenda tumanuka, tugenda tuzamuka. Nitugenda gutya, tugenda tuzamuka. Haleluya. Uko wamenyaga Imana ejo bikwiye kuba byiyongereye umunsi. Imana ishimwe. Amen. Nawe ushobora kwiyevariwa, nawe ushobora kwiha amanota, ntabwo ari icyaha. Wewe ukaba utanga amanota, amen, kuri wowe ubwawe. Mwabyumvise? Il faut que tu t'évalues. Tu ukora evaluation.
umvise ko bimeze. Mu kwezi gushize ururimi rwanjye ibyarusohokagamo, ibyo rwavugaga byose nicuzaga biracyahari. Aho rero uriho uri imbere y'Imana, uriho uriyevariwa ku mvugo yawe. Mwabyumvise? Ese ugusenga kwanjye kuracyari kwa kundi mu kwezi gushize? Ari ikintu kiyongereyeho? Ese imyanya nakoreshaga mu gusoma ijambo ry'Imana no kuritekerezaho byariyongereye cyangwa byarasubiye inyuma? Ni wowe ugenda wiyevariwa, kuko sans évaluation point de progrès. Utiyevariwa nawe uzatera imbere. Amen. Ukwiye kwiyevariwa mu Mwami. Amen. Haleluya. Muri domene zose ukwiye kwiyevariwa. Ijambo ry'Imana ritubwira domene zose z'ubuzima. Ukwiye kwiyevariwa. Muri ibi ndabona narasubiye inyuma. Ukanamenya n'impamvu wasubiye inyuma. Hano narateye imbere. Ukamenya n'impamvu wateye imbere. Hari kureba ari abantu tujya tugumanya gusa wowe kwevariwa ibyo tungutse en terme y'amafaranga, ariko ntabwo wiyevariwa mu buryo bw'umwuka. Wumva ikibazo? Twevariwa ibishira tukabiha umwanya, ariko ntabwo twevariwa iby'ubugingo, ntitwifatiye n'umwanya. Noneho ushaka kuzagera mu ijuru abari bakwevariwa, wagezeyo ukwiye kwevariwa ukiri hano. Uzamenya gute ko ururimi rwawe rukwiye kwihana? N'igihe wicaye ukawevariwa. Ese iyo mvuganye n'abantu ndavuga ukuri kose, cyangwa rero igihe kimwe shiramo utunyoma duke duke? Wabise? Ese ururimi rwanjye ukwiye kwevariwa? Ese amaso yanjye akunda kureba ibitanezeza Imana? Ukwiye kwevariwa. Ese ibitekerezo byanjye biganzwa n'iki? Umwanya munini mba ntekereza iki? Ukwiye kubyevariwa. Haleluya. Ese gukorera Imana kwanjye nshatse gupima igipimo cy'ishyaka ry'Imana yanjye, ese navuga ko nturatera imbere cyane nturasubira inyuma? Ukwiye kwevariwa. Nta wundi muntu akwiye kwevariwa, ni wowe imbere y'Imana yawe. Aho niho uza wubaka muri wowe ibitekerezo by'iterambere mu Mwami. Amen. Kuko uvuze ngo tukwiye kugenda de progrès en progrès, nta guhagarara. Tukwiye kugenda urwego ku rundi, tujya mu epfo tuzamuka. Kumenya Imana kwacu ukwiye kuzamuka ku munsi ku munsi. Birasaba rero ko wowe uba icyo bita l'auto évaluateur. Ukwiye ubwawe, amen, kuba umugenzuzi wawe, ugenzure ubuzima bwawe bwo mu mwuka. Aho ni uzamenya uko usenga n'ingamba ufata kugira ngo ubashe gutera imbere. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Ibyo ni ibintu ukwiye kumenya. Nk'ubu mwebwe muri hano, wabazanira tuvuge icyo gihe bamfataga mu makaseti, ni kera uko nigishaga. Wabazanira uko nigishaga mu myaka 40 ishize, 30, 20, 10, wabise none munsi niwo mwamenye ibyo mbabwira. Ni ukuvuga ngo nubwo igihe cyose muri ministry Imana yamamagariye abantu bakizwa, ubuzima bugahinduka bw'abantu, ariko urwego rwo kumenya Imana, amen,
rwanjye ntabwo rwigeze ruhagarara, rwakomeze gukura, kandi uko rukura niko n'ubwenge bw'Imana bukura. Haleluya. Nuko n'ukwizera kwanjye gukura. Haleluya. Ni ukuvuga ngo prédication zanjye, enseignement zanjye il y a 20 ans, il y a 30 ans, hashize imyaka 30 ugereranije n'uno munsi ntaho bihuriye. Ni ukuvuga ngo habaye un mouvement crescendo, byarazamutse. Amen. Ariko si ukuvuga ngo icyo gihe ntabwo nari nzi Imana. Ni de progrès en progrès. Yesu namara imyaka 5 ataragaruka, amen, ntabwo nzaba nkiri kuri iyi level, nzaba nagiye ku rundi rwego. Imana ntabwo icyubahiro. Niko n'umuntu wese akwiye kwievaluer. Tu dois être ton évaluateur. Auto-évaluation ukwiye kwikora, ukishyira hariya ukihama amanota muri byose. Bitabaye gutyo ntabwo uzigera ugira progrès, ntuzatera imbere. Kandi mumvise hano ni Imana ubwayo ivuga ngo mukwiye gutera imbere mu mwami, kandi bigaragarire bose. Imana ishimwe. Wese nutievaluer, isi ikakuevaluer, izaguha 0 kuko utigeze wievaluer. Reka nsoze kuri ibi. Tu dois évaluer ton niveau de prière. Ukwiye kuevaluer urwego rwawe rwo gusenga. Ukwiye kubyevaluer. Tu dois évaluer ton niveau de connaissance biblique. Ukwiye kuevaluer urwego ugezemo mu kumenya Bibiliya. Tu dois évaluer ton niveau de zèle pour ton Dieu. Ukwiye kuevaluer ishyaka ryawe mu Mana rigeze. Tu dois évaluer l'amour que tu as pour les frères et sœurs. Ukwiye kuevaluer urukundo ukunda bene data aho rugeze. Tu dois évaluer l'amour que tu as pour l'église, ton église locale. Ukwiye kuevaluer imibanire yawe n'itorero ryawe. Tu dois évaluer, amen, alléluia, ta façon de donner au Seigneur. Ukwiye kuevaluer uko utangira Imana. Ushobora kuba mbere wari ufite ubuzima bwo hasi, Imana ikaba yarakuzamuye, sibyo? Ariko ukaba ntabwo wasubiye mu isi, uracyari mu nzu y'Imana, ukaba ukitangira nk'uko witangiraga ukiri hasi. Nutievaluer se uzabimenya gute? Tu dois évaluer. Ese ndio natera imbere, amen, mu gutangira Imana uko inzamura. Murabyumva? Amen. Ni ukuvuga ngo ukwiye kwevaluer buri domaine yose ubuzima bwawe. N'iri jambo twavuze, marcher avec Dieu, amen, c'est marcher de progrès en progrès. Ntabwo ari ibintu yo gusenga gusa ngo turaza gusenga. Non. C'est une marche continue. Amen. Ininterrompue. Ni ukugendana n'Imana mu buryo buhoraho budasubira inyuma, budahagarara. Kandi ni urugendo ruzamuka, ntabwo rumanuka. Kuko n'ubundi aho tujya harazamuka. Amen. Kandi ntiwibabarire ugende kwiha amanota atariyo, cyangwa utangire kubindyarya. Wabona bitameze neza ukatubireka, ukamera nk'umuntu yarebye mu ndorerwamo afite ingonera ntazikureho. Uwo muntu ameze gute? Afite ubutuna ntabwo abukuraho, kandi yabonye hehe? Mu ndorerwamo. Hari abantu ameze gutyo batashaka kubona image yabo mbi. Ils n'ont pas le courage, ce sont des lâches. Ils n'ont pas de courage d'affronter la réalité. Ntibashaka kubona ibintu ko Imana ibona kugira ngo bahinduke. Ye mbabwiye, izi ngingo mbabwiye, iyo uzinyuze mu maso, abantu benshi ntabwo baramenya Imana, ntibanagendana n'Imana. Wabise hari abantu domaine runaka ekada iyo ni 0. Par exemple, mburu urugero mbere kurangiza, domaine
kwiyevaluwa par rapport yawe n'itoro ryawe. Benshi ni 1/10, ni 0 n'ibice bingahe. Wayibise uwo kuri bo eglise niki n'abantu bagende bafite umwanya bakajya kuririmba bakajya guteranya bakigendera, ntago bari involved, ntago bari impliqué mu buzima bw'itoro ryabo. None se mu ijuru babona bati? Abo bantu se mu ijuru babona bati? Ntago bagendana n'Imana. Wayibise mais ako bantu ntabyo bazi, azi ngo no se ma vie naho controla jewe iyo mbona afite umwanya ndagenda gusenga. Bo baracyari abantu bajya gusenga, ntago baramenya la vie de l'église, ntibazi quelle relation bibiri kubwira hagati yawe n'itorero. Vuga ngo rero ntushobora kwevaluwa ibyo utazi. Abantu benshi ni 0 madomene menshi imbere y'Imana. Kubera iki? Ntibashaka kumva ijambo ry'Imana, ntibashaka kuri bahindura, barishize juri ijambo ry'Imana. Alors comment ils vont changer? Abo bazakorwa n'isoni igihe nikigera. Wabibise? Amen. Niyo mpamvu mbere ko Imana duhura nayo gutya, tubanze ubwacu twirebe mu ndorerwamo y'ijambo ry'Imana. Twirebe mu ndorerwamo y'ijambo ry'Imana. Wabibise? Hari ibintu bigari. Ubye twaraje gukizwa cyangwa twaraje gukina. Nibyo. Nimba waje gukizwa ukwiye kumenya icyo ari cyo. Faut pas t'engager dans des bêtises comme ça. Il faut entrer, ukwiye kwinjira mu byo wumva ko ari ukuri. Amen. Ntabwo turi muri trarara n'iki cyose. Wigeze ubona umuntu afata nuza imbunda akajya ku rugamba atazi ibyo ari byo, kandi rero bwasiga agatwe akwiye kumenya ibyo yagiyemo, batagiye gukina. None rero byagakiza rero wumva ko ari kuva kugenda gutyo, ukwiye kumenya ibyo ugiyemo. Amen. Haleluya. Amen, amen. Amayumvise turangije kuri point yitwa auto evaluation. Ubwawe kwihama amanota utibabarira, utanibeshyera. Uyu mwanya wo auto evaluation n'uw'ingenzi, kuko nuva mu mubiri ntabwo ari uzajya kuri auto evaluation. Ubwo iyo tuvuye mu mubiri, iyo tatunganije birangiye nange dutunganye. Byose ubitunganya ukiri mu mubiri, uvuye mu mubiri ntajya utunganya. Abasigaye kwitegura urubanza n'ingororano. Dusome iri jambo rya nyuma, Yohana wa mbere 3:20. Iri niryo jambo riri busoze iyo point ya nyuma yitwa auto evaluation, kwiha amanota bwawe. Nubwo imitima yacu iducira urubanza, kuko Imana iruta imitima yacu kandi izi byose. Amen. Omvereza. Car si notre cœur nous condamne, si notre cœur nous condamne, Dieu est plus grand que notre cœur et il connaît toutes choses. Bien-aimés, si notre cœur ne nous condamne pas, nous avons de l'assurance devant Dieu. Quoi que ce soit que nous demandions, nous le recevons de lui parce que nous gardons ses commandements et que nous faisons ce qui lui agrée. Soma Yohana wa mbere 3 uhere ku murongo wa 20 ugere ku murongo wa 22. Aho ni muza kumva ibyo ari byo. Nubwo imitima yacu iducira urubanza, iyo nubwo ntabwo ari byo. Niba imitima yacu iducira urubanza, kuko Imana iruta imitima yacu kandi izi byose. Nuvuga ngo umvirize tukiraho. Nimba imitima yacu iducira urubanza ko tutakwiriye, none iruta imitima yacu ari Imana, nituyiseruka imbere bizabera gute? Mwajuse
nimba imitima yacu ubwayo iyo dukoze auto evaluation iducira urubanza ngo wowe ntagushitse, none imbere y'Imana iruta imitima yacu tuzahagarara dute? Kandi twamaze gutsindwa n'imitima yacu. Komeza. Bakundwa, imitima yacu nitaducira urubanza turatinyuka imbere y'Imana. Okay. Umutima yacu kuko irimo umwuka wera, nitubwira ngo rwose ururagenda utera imbere, ngo turafite ubushizi bw'amanga imbere y'Imana. Mwumvise ubushizi bw'amanga aho tubukura? Nuko imitima yacu ihamanya n'umwuka wera yuko turagenda muri rwa rugendo dutera imbere, de progrès en progrès, bituma tugira ubushizi bw'amanga imbere y'Imana. Komeza. Kandi icyo dusaba cyose tugihabwa nayo, kuko twitondera amategeko yayo tugakora ibishimwa imbere yayo. Amen. Aha, mu kugendana n'Imana rero, kubera ko twujuje iby'Imana dushakaho, tukagenda dutera imbere, haleluya, bikagaragarira bose. Muri icyo gihe rero ngo imitima yacu aho kuducira urubanza iraduhamiriza yuko twemewe n'Imana, kuko biri kumwe birahamanya n'umwuka wera. Hanyuma icyo gihe rero biduha ubushizi bw'amanga imbere y'Imana, ndetse kuri iki turangirijeho no mu masengesho yacu dusengana ukwizera kuzira gushidikanya, ari byo yita ubushizi bw'amanga mu byo dusaba. Nous avons l'audace de foi dans nos prières. None bavandimwe, uyu munsi ugira gatatu, amen, wize ibintu bitari bike, ariko dushoje kuri iki kugendana n'Imana nta mikino yo kumenya ugendana nawe. Amen. Ngo abantu babiri ntabwo bafatanya urugendo batasezeranye. Birasaba rero yuko umenya ko utahawe kwizera Imana gusa, wahawe no kugendana, uhamagariwe nako kugendana nayo. Tumaze kumva kugendana n'Imana icyo ari cyo. Haleluya. Kubera ko Imana ntabwo ari umuntu ngo ufite amaguru muragenda nayo, niyo mpamvu bisaba ko urugendo rwawe umenya ko ari rwo urugenda mu kwizera, kuko uwo mufatanyije urugendo ntabwo ari umuntu w'inyama n'amaraso. Hanyuma ikindi nasozaho nuko Ezira bagendanye n'Imana, niyo mpamvu bashitse amahoro mu gihugu cyabo. Natwe nitugendana n'Imana ku munsi tugafatanya urugendo nayo, nta kabuza tuzagerayo, tuzagera i Siyoni yo mu ijuru. Amen. Ariko tubimenye icyo cyo kugendana n'Imana, icyo Bibiliya yita kugendana n'Imana, apana icyo kanaka yita kugendana n'Imana, icyo Bibiliya yita kugendana n'Imana. Tumenye ibyo ari byo, tumenye ibisabwa. Amen. Hanyuma duhaguruke tuzi ibyo Imana isaba kugira ngo tugendane nayo, kuko ntabwo wagerayo utagendana nayo, kuko we ntabwo uzi inzira. Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ko yavuze ntabwo era kuri Data mujyanye. Niwe atujyana, ntabwo ari wowe umujyana, ntabwo ari wowe ujyana Yesu, niwe ukujyana, ko niwe azi aho tunyuza. Rero urumva rero ko ni inzira ya obeissance, ni urugendo rwo guca bugufi no kumvira. Niyo mpamvu twumvise hariya Mika yatubwiye iki, ngo icyo usaba mwana w'umuntu ni iki? Si ukugendana wicishe bugufi. Ni ukuvuga ngo ni urugendo rwo guca bugufi, urugendo rwa obeissance, rwo kumvira. Amen. Hariya ntabwo uvuga ngo jye mbyumva ntya, urumvira ijambo ry'Imana. Imana yahabwa icyubahiro. Kadusenge. Data, turagushima uyu munsi waduhaye wa gatatu kugira ngo twiyiriza no gusenga, tukuragiza urugendo rwacu rwo kuva muri isi tugana mu Siyoni, umurwa wo mu ijuru, igihugu cyo mu ijuru. Twumvise ko Mwami ntabwo twabasha urugendo tutagendanye nawe, tudafite ikiganza cyiza cyawe. Turakweretse rero urugendo rwacu,
kugira ngo umwami Imana utwigishe uko tugendana nawe, ntituzigere tugenda tutari kumwe nawe, ntituzigere twihuta, ntituzigere duseta ibirenge, ariko tugendere kuri pa imwe nawe, mu izina rya Yesu Kristo. Abisirayeli kenshi barahuye n'ingorane kuko batigeze batahura ibyo turiga uno munsi, kandi ngo ibyababayeho byaratwandikiwe twebwe, bitubera ko abarori bitwigisha ngo twirinde amakosa bakoze bigatuma barimbukira mu butayu. Urakoze mwami, uwo mu gitoro ryose riri muri amasengesho, kandi buri muntu wese akubone mu nzira ye, mu rugendo rwe, akubone mu buzima bwe. Buri muntu wese abone ikiganza cyawe cyiza gikora mu buzima bwe, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen, amen. Imana ibagire neza, ngo nawe mukanya. Turashima Imana. Mukomere amashi na Flora yakoze umurimo w'Imana. Haleluya. Nanti Mukundo yadusomeye, na Pastor Felix yatuyoboye, ndetse n'abari mu ikoranabuhanga hariya muri ekipe ya media. Tubashimira Imana nabo, bituma umugisha tubona mu ijambo ry'Imana ugera no kuri benshi, n'abandi bakoze hariya mu bwiherero na hehe, aho bose bakoze umurimo w'Imana. Tubashimira Imana, kandi Imana ibahe umugisha utagabanije. Nawe turagushimira Imana rero. Amen.